Korea Automobile High Technology Limited. Izi ni inzobere mu bukanishi bw'imodoka zikorerwa muri Korea nka Kia na Hyundai. Zifashisha ikoranabuhanga rigezweho zigasuzuma ikinyabiziga bakanishi bakagikoraho rikaka. Niba kandi no ku rugendo imodoka yawe ikagira ikibazo, hamagara aba bahanga bakudepane aho kuyihaba rupigapiga ngo bayangize kurushaho. Aha hari na pièces zose z'imodoka zakorewe muri Korea, bakagira n'amavuta meza cyane mu bwoko bwa Kicks, yaba ya motera, ya boate na ya feri, atuma ubuzima bw'ikinyabiziga cyawe buramba. Bateri nanjye imodoka igasubirana agaciro, bayoze gataha ari mutongoro. Namwe mutunze imodoka z'ubundi bwoko cyane cyane ubu bugezweho, ibanga ni uguhora ugisha inama muri Korea Automobile High Technology, bakagukorera maintenance imodoka igahora ari mu ryenge. Ni Gikondo hateganye neza na paruwasi gatolika ya Gikondo. Amarira ni kimwe mu matembabuzi cyangwa se amavangingo benshi badatindaho, nyamara afite umwihariko udasanzwe bitewe n'uburyo ashobora kugaragaza ibyiyumviro bihabanye cyane. Uti gute? Kuba umuntu washegishwe n'agahinda asesa amarira, ariko nanone wasabwe n'ibyishimo nanone akazenga amarira, yanarimba akaboroga. Ni ibintu bibiri bihabanye cyane, byose bigaragazwa n'amarira. Uko turizwa n'ibintu bitandukanye, bamwe muri twe biragorana kubabona barira mu gihe abandi bo barira mu buryo bworoshye cyane. Hari abantu usanga bigombera kuba ari mu byago bikomeye bitewe n'uburyo we ateyemo, bikaba bisaba ko agira agahinda gakabije kugira ngo arire, mu gihe undi we biba bihagije kuba yabona umuntu arira cyangwa se akabona agasene gatoya muri filme gateye emosiyo agahita arira byoroshye. Benshi bemeza ko kurira ari kimwe mu bigize imyihariko ya muntu. Inyokomuntu ni kimwe mu biranga umuntu cyangwa se bikamugira umuntu. Hari inyamaswa zimwe na zimwe nazo zihuje n'umuntu, bega zizenga amarira ndetse akanatemba, ariko burya abahanga bagaragaje ko abantu aribo binyabuzima byonyine bishobora kurira kubera impamvu z'amarangamutima n'ibyiyumviro. Ibyiyumviro ariko nanone sibyo byonyine bishobora kuriza umuntu. Abantu tugira ubwoko bubiri bw'amarira, nubwo inyandiko zimwe na zimwe zivuga ko ari ubwoko butatu. Reka turebe ubwo ari bwo. Ubwoko bwa mbere bw'amarira ni amarira ahoraho mu maso bita de larmes basales. Larmes basales ni amarira ashinzwe gusukura amaso no kuyarinda ubwandu butandukanye. Ubwo bwirinzi bukorwa mu byitwa guhumbya, aho paupières cyangwa se utu duce tumeze nk'isakaro ry'amaso tuza tukiyubika ku jisho iyo umuntu ahumbije. Aka gace gahita kazana amarira agasa nayoza cyangwa se ahanagura igice kigaragara imbere cy'ijisho bita corne cyangwa se cornea. Ubwoko bwa kabiri bw'amarira ni ubwitwa larmes réflexes. Aya marira ni amarira azenga mu maso iyo hagize ikintu cyinjira mu jisho, ijisho rikabibona nk'icyago, yaba agasimba kaguye mu jisho, akatsi gakoze mu jisho, cyangwa se nanone ukaba umukungugu ugutokoje. Ijisho ni itegeko ritarizenga amarira mu buryo bwikoze, byo bita reaction automatique, ari nayo mpamvu nyine babyita reflexe. Iyo reflexe iba ari iyo kuza gusukura umwanda no kurinda iryo jisho. Ubwo bwoko bw'amarira ya reflexe ni nabwo bw'amarira tubona iyo umuntu arimo arakata igitunguru. Mu gitunguru burya habamo umwuka utamira mu kirere, iyo bita gaz volatile bita oxide de propanethial. Ni ubwoko bwa gaze zibarizwa muri za tear gases cyangwa se bya byuka polisi ikunda gukoresha ishaka gutatanya abantu, kubera yuko iyo myuka iryana mu maso abantu bakabura iyo bareba, bityo bagatatana. Ni ukuvuga ko uwo mwuka ufite ubushobozi bwo kuryana mu maso ugatuma amaso azengamo amarira. Ayo marira nayo aza mu rwego rwo koza iryo jisho no kuririnda kuko riba ryumvise ko rifite ubwandu. Ubundi bwoko bw'amarira ni amarira ya gatatu, ari nabwo benshi bamenyereye, ni amarira aturuka ku byiyumviro, les larmes émotionnelles. Ayo marira aza ari uko umuntu ababaye cyane cyangwa se yishimye cyane. Iba ariko bitandukanira nanone ku muntu. Nta gipimo cy'ububabare cyaba cyaragenwe n'abahanga, bikavugwa yuko iyo icyo gipimo kigeze umuntu ahita arira, cyangwa se ngo habeho igipimo cy'ibyishimo runaka umuntu arira akigezeho.
abantu baratandukanye. Bamwe barira byoroshye, abandi bagatinda kurira cyangwa se bikaba bikomeye kuba wababona barira. Ariko se niba tubonye amoko y'amarira, amarira yo avahe? Amarira ni iki? Bigenda bite kugira ngo azenge mu maso bigere nubwo ashoka ku matama? Ni umunota w'ubwenge, turakomeza mu kanya. Twabonye amoko y'amarira agera kuri atatu. Yaba amarira y'ibyiyumviro, les larmes émotionnelles, amarira ya réflexe, cyangwa se amarira ijisho rizana kugira ngo ryirinde ubwaryo mu gihe ryaba ritokowe, cyangwa se nanone hakabaho n'amarira twise larmes basales. Ni amarira yo asanzwe aba mu jisho bitagombeye kuba ryagize ikibazo cyangwa se umuntu yagize agahinda cyangwa se ibyishimo. Ni amarira ashinzwe gusukura iryo jisho. Noneho reka turebe amarira avahe. Amarira agizwe n'ibiki? Amarira ubundi avubuka mu mivubura cyangwa se glande zitwa glande lacrimale. Izo glande zibarizwa hejuru y'amaso gato. Uturemangingo tw'iyo mivubura ya glande lacrimale ubusanzwe dukora umurimo wo kuyungurura amaraso, maze tugakoramo amatembabuzi agizwe na oxygene, utunyabutabire karemano dushinzwe kurwanya amabakteri n'ibindi biva mu maraso. Utwo tunyabutabire bita antibacteria nitwo twabonye ko turinda ijisho ubwandu mu gihe umuntu aba ahumbya cyangwa se mu gihe ijisho riba ritokowe. Naho oxygene iba mu marira yo ibishinzwe kugaburira uturemangingo tw'ijisho muri cya gice cyitwa corne. Mbibutse yuko uturemangingo twose tw'umubiri tuba dukeneye kugerwaho n'umwuka duhumeka oxygene, kakaba kamwe mu kamaro k'amaraso kuba yasakaza oxygene mu mubiri wose. Mu jisho ahagana munsi niho haba icyo twakwita nk'umuyoboro unyuramo amarira, kuko ahora akorwa mu buryo buhoraho na glande lacrimale. Uwo muyoboro kitwa conduit lacrimale, ndetse uwo muyoboro ukabukomeza ukageza mu gice cy'izuru aho bita muri fosse nasale. Iyo niyo mpamvu iyo umuntu arize cyangwa se yarebye muvi ziteye emosiyo ugasanga ararize, usanga niyo yahisha abo bari kurebana muvi ko yarize, ushobora kumufatira ku buryo atangira gupfuneka asa n'upfuna. Biba bivuze yuko amarira nyine aba yabujije gusohoka akajya muri ya fosse nasale mu gice cy'izuru. Nubwo amarira ahora avubuka iyo habayeho ibyo bita shock emotionnel, ni ukuvuga ikintu kizamura amarangamutima yaba agahinda cyangwa se ibyishimo birenze, byose bikora kuri ya mivubura y'amarira bigatuma ifunguka ikarekura amarira aruta ayo isanzwe ivubura. Ibi binabaho iyo umuntu asetse cyane. Guseka ni bimwe mu bintu bishobora kugera kuri level, ni bimwe mu bintu bishobora kugeza umuntu kuri urwo rugero rwa shock emotionnel. Bitewe n'uburyo guseka biruhura umubiri w'umuntu bikanashimisha, iyo umuntu yishimye bishobora kugera ku rugero bitera ya shock emotionnel, bikaba byahita nyine birekura ya marira nk'uko shock emotionnel ita ikora kuri glande lacrimale. Icyaba cyiteye cyose amarira agahita avubuka, niyo mpamvu uzasanga hari impamvu nyinshi umuntu ashobora kurira. Benshi bakunze kuvuga ko kurira ari byiza kuko bimara stress. Ha hantu nababwiye munsi y'ijisho hasanzwe hameze nk'agaferege gatwara amarira muri conduit lacrimale, iyo kuzuye amarira yabayemo menshi nibwo ubona atembye ku matama umuntu tukamenya ko arize kuko n'amarira ye twayabonye. Ariko mu busanzwe amarira ahora avubuka atembera muri aka gakonduit lacrimale ariko tutayabona kuko aba ari makeye. Tuyabona ariko yarenze urugero rw'ako kayira asanzwe yinyuriramo. Benshi bakunze kuvuga ngo kurira ni byiza kuko bimara stress. Ibyo abahanga koko barabyemeza ko ari byo. Imisemburo cyangwa se hormone zitera umuhangayiko cyangwa se hormone de stress arizo cortisol na adrenaline bisanzwe bitembera mu maraso ku rugero runaka. Iyo umuntu arize izo hormone zisohoka mu marira, kuko nababwiye ko amarira aba ameze nk'ibisohoka mu maraso iyo glande lacrimale zimaze gusukura amaraso.
niyo mpamvu kurira bihagije bituma umuntu yiyumva mu mutuzo kuko ya misemburo y'umuhangayiko hormone de stress iba yakamuwe mu maraso na glande lacrimale igasohokera mu marira kurira rero burya ngo si intege nkeya nyamara benshi niko babifata cyane ko bisa naho biba bigenewe abanyantege nkeya nk'abana n'ibindi byiciro byahoze bifatwa na societe nk'abanyantege nkeya mu gace kabanza twarabibonye ko kurira atari intege nkeya nkuko abahanga babyemeza nyamara benshi basa naho ari uko babifata cyane ko bisa n'ibigenerwa nyine ibice by'abanyantege nkeya nk'abana ubundi abahanga bagaragaza ko hari impamvu zitandukanye zituma abantu barira zimwe muri zo twagiye tuzibona haruguru harimo ibigendanye na emosiyo cyangwa se ibyiyumvira umuntu ashobora kugira hakabamo ibyitwa reflexe ijisho rishobora kugira mu gihe ryaba ritokowe n'ibindi n'ibindi twabonye muri zo mpamvu ariko izo tutabonyemo harimo nk'umunaniro abana batoya bafatwa nk'aho aribo bakunda kurira kuko baba bazi ko kurira ariko buryo bwonyine bafite bwo kwereka abantu bari aho ngaho ko hari icyo abana bakeneye ndetse no mu gihe abana bananiwe bakaba barira bikereka umubyeyi ko benda gusinzira abana bato ngo sibo bonyine burya barira kubera umunaniro n'abakuru bishobora kuba baho uti gute hari ubwo ushobora kwisanga urimo nko kurira ndavuga wazenza amarira mu maso uri nko kureba mu mashini cyangwa se kureba televiziyo nta bintu birimo biteye emosiyo ariko ukisanga amaso yazenzemo amarira ibi ngo bifatwa nk'ikimenyetso cy'umunaniro cyangwa se ko umuntu aba akeneye gusinzira ariko akaba nta n'ibitotsi afite kuko aba yinanije bikabije mu bushakashatsi bwakozwe n'impuguke zo muri kaminuza ya Pennsylvania muri Leta Zunze za Amerika bwerekanye ko kuryama amasaha agera kuri 4 n'igice yonyine cyangwa munsi yaho buri joro ukabigira akamenyero mu buryo buhoraho bigira uruhare rufatika cyane mu kwangiza mood y'umuntu cyangwa se impumeko niba ariko nabyita akagira impumeko mbi cyangwa se umunabi wa hato na hato byanarimba akisanga ahora mu mpumeko y'agahinda kadafite impamvu zumvikana ibyo bibazo kugira ngo umuntu abyirinde nuko agomba kuryama amasaha ari hagati ya 7 n'8 igihe gifatwa nkaho ari urugero ruhagije rw'igihe ibitotsi byakabaye bimara nubwo nta bushakashatsi buremeza neza yuko abantu bose bakurikiza iri tegeko ryo gusinzira bakaruhuka neza muri icyo gihe cy'amasaha ari hagati ya 7 n'8 nanone ibi biterwa nuko imibiri y'abantu iteye mu buryo butandukanye indi mpamvu yihishe inyuma yo kurira ni igitsina cy'umuntu burya ngo kuba abantu bafite kromosome X2 mu mubiri wabo biba bivuze yuko abo bantu boroherwa cyane no kurira abagabo n'abagore ntibarira kimwe ibyizo kromosome X2 ibyizo kromosome X2 biba bivuze yuko nyine umuntu ari umugore The Wall Street Journal igitangazamakuru gikunze gusohora ibigendanye n'ubushakashatsi bwashyizwe ahagaragara n'abahanga cyatangaje ko burya abagore bateye mu buryo buborohereza cyangwa se butuma barira kurusha abagabo abagabo burya ngo baba bafite twa tuntu tuyobora barira tunini tumwe nababwiye tumeze nk'uduferege cyangwa se conduit lacrimale tuba ari tunini kurusha utw'abagore utise kuba utw'abagabo twaba ari tunini byasobanura gute kuba abagabo batarira cyane kurenza abagore kandi bafite utwo tuyobora amarira tunini kurenza utw'abagore ibi biragendana n'uburyo nababwiye ko kurira bivuze ko amarira abanyura muri ya conduit lacrimale aba yuzuye iyo conduit agasaguka mbega agatangira kumeneka ari nabwo ashoka hanze ku matama bivuze ko mu gihe iyo conduit lacrimale yaba ari nini amarira ayuzuza agomba kuba menshi cyane bivuze ko amarira yatuma umugore tubona ko ari kurira agatemba no ku matama ye uyashyize mu maso y'umugabo yaba ari makeya cyane ku buryo atatemba hanze y'amaso suko uwo mugabo ataba afite amarira ahubwo ayo marira biba bisaba ko aba ari menshi cyane kugira ngo asaguke yakonduira krimale abone gutemba hanze ku matama bamwe banahera kuri ibi ngibi nubwo bwose baba batabisobanukiwe bakavuga ko amarira y'umugabo atemba ajya mu nda bivuze yuko adakunda gusohoka ngo ashoke ku matama agaragare ariko iyo mvugo iba yumvikanisha ko
nubwo bwose utamubona arira ayo marira aba yasohotse. Iyo umugabo arize biba bishoboka ko yahumbya gusa amarira yari yavubutse muri ya mivubura cyangwa se glande lacrimale agahita akoreshwa mu koza ijisho gusa ntasohoke hanze y'ijisho mu gihe ayo marira twita ko ari makeya mu jisho ry'umugabo ku mugore ho yaba yarangije kuzura ya miyobora amarira y'abagore kuko aba ari mitoya igahita yuzura bityo abagore bagahita barira mu buryo bworoshye. Burya rero nubona abagore barira suko bafite umutima woroshye. Ibyo amarangamutima n'ibindi byose twabonye bifatwa nk'impamvu zatuma umuntu arira ibiba ku bagore biba no ku bagabo. Igitandukana n'ingano y'izo conduire lacrimale zigena yuko amarira makeya ariyo asabwa ku mugore kugira ngo ahite ashoka ku matama mu gihe ku mugabo biba bisaba ko haza amarira menshi. Izindi mpamvu benshi batazi zitera glande lacrimale kuvubura amarira harimo ikitwa stress cyangwa se umuhangayiko na depression agahinda k'inkubirane. Cyakora kuri ibi ngibi abashakashatsi nta byinshi cyane babivuzeho uretse kuba ubushakashatsi bwerekana yuko benshi mu bafite ibyo bimenyetso bakunze kugaragara barira. Nitwa Trésor Pierre Chane n'umunota w'ubwenge. Korea Automobile High Technology Limited. Izi ni inzobere mu bukanishi bw'imodoka zikorerwa muri Korea nka Kia na Hyundai. Zifashisha ikoranabuhanga rigezweho zigasuzuma ikinyabiziga bakanishi bakagikoraho rikaka. Niba kandi uri no ku rugendo imodoka yawe ikagira ikibazo hamagara aba bahanga bakudepane aho kuyiha ba rupigapiga ngo bayangize kurushaho. Aha hari na pièces zose z'imodoka zakorewe muri Korea bakagira n'amavuta meza cyane mu bwoko bwa Kicks yaba ya motera ya boate na ya feri atuma ubuzima bw'ikinyabiziga cyawe buramba. Nange imodoka igasubirana agaciro bayoze gataha ari mutongoro. Namwe mutunzi imodoka z'ubundi bwoko cyane cyane ubu bugezweho ibanga ni uguhora ugisha inama muri Korea Automobile High Technology bakagukorera maintenance imodoka igahora ari muryenge. Ni Gikondo hateganye neza na Paruwasi Gatolika ya Gikondo.